Uwo muntu abagurisha he? Yarambwiye gusa ngo muzanire umwana, ntabwo nzi aho abagurisha. Ariko yari yakwemereye ko abagurisha. Musanzwe mukorana? Oya. Ni nk'ubwa kangahe wari umushyiriye? Ubwa mbere. Mwamenyanye mute kugira ngo agutumeho ko umushyira umwana wo kugura no kugurisha? Twahuriye mu nzira kuko nakundaga kujya iwe mu Mupfana iki se uwo muntu? Arabeshya. Mupfana iki? Rata nyibwirira, mupfana iki? Dupfana iki? Avindi imwe na mama. Rimwe na mama wawe. Yitwa nde? Yitwa nde uwo muntu, amazina ye? Yitwa Tereza. Yitwa Tereza. Irindi mbwira, irindi kurimo kuntinza ariko se. Mutuyimana Tereza. Mutuyimana Tereza usanzwe acuruza abana wamwibiye. Yego, ufata misiyo hano se wahamenye ute kugira ngo utegure kuza gutwara uwa hano? Barahandangiye ngo nze kuhaba. Ninde wahakurangiye? Umudamu wa Nyagatare. Witwa nde? Ntabwo muzi. Nyagatare mwahuriye hese? Wanyu se ko ari Inteko Nyagatare, mwahuriye? Nakoraga Nyagatare. Uwo mugore wa Nyagatare arakubwira ati: "Genda Kabarora ahantu aha n'aha urasangayo umwana." Yego. Hafi ngo yarandangiye akazi ko mu rugo. Hanyuma hakurangira ko mu rugo, uhageze ubona deal yawe yo kwitwarira umwana. Kuki se watekereje guhita utwara umwana ukihagera niba utanahamaze iminsi 2? Ni iki? Impanuka. Kandi bari gusezeranyije kuguha angahe iyo umugeze ihumure kwa Tereza? 10. Bari kuguha 10,000, umwana ukamugurisha 10,000. Igiseke urakizi? Ni 10,000 by'amanyarwanda cyangwa ni amadolari? Eh? By'amanyarwanda. Eh. Niyo usanzwe ukorera n'ubundi, n'abandi bose utwaye niyo baguha se? Hmm? N'abandi utwaye baguha 10,000? Harya bambwiye ngo ufite imyaka ingahe? 16. Nta ndangamuntu ufite? Eh. Yewe. Harya wari wambwiye ngo uriya yari uwa kangahe? Kare wageze kubimbwiraho nari narabyibagiwe. Wari umbwiye ngo ni uwa kangahe wari utwaye? Ngo byari uwa mbere. Oya, ntabwo ari uwa mbere, kandi usanzwe ubajyana bakaguha 10,000. 10 se bari guha utajyanye abana? Hmm? Mbwira, uwo yari uwa kangahe? Turashaka gusigara twikurikiranira abagurisha abana, kuko wowe uri umwana ntabyo uzi, barakubeshye, barimo bagushuka. Ni ubwa kangahe wari umushyiriye? Ubwa gatatu. Wari umushyira umwana wa gatatu. Babiri ba mbere wabakuye ahagana he? Abakuye mu Bukoma. Hano mu mudugudu wa Bukomane. Barabuze se cyangwa bo barababonye? Barababonye. Wamaze kubagurisha nanone? Eh, umwe waba wibuka nk'umwe iwabo? Wapi, keretse uwa hano. Abari ntabwo uzi iwabo aho ariho, ingo ntabwo uzizi, wagiye ufata abana gusa. Babakuzaniraga mu nzira cyangwa nabwo wajyaga mu rugo? Hmm? Niko wajyaga kubakura mu rugo cyangwa babakuzaniraga mu nzira? Wapi, najyaga nk'uko naje hano. Eh, ukagenda uri umukozi, hanyuma ugafata hano ukajya kugurisha. Eh, sawa. Uwo muntu abagurisha he? Yarambwiye gusa ngo muzanire umwana, ntabwo nzi aho abagurisha. Ariko yari yakwemereye ko abagurisha. Musanzwe mukorana? Oya. Ni nk'ubwa kangahe wari umushyiriye? Ubwa mbere. Mwamenyanye mute kugira ngo agutumeho ko umushyira umwana wo kugura no kugurisha? Twahuriye mu nzira kuko nakundaga kujya iwe mu Mupfana iki se uwo muntu? Arabeshya. Mupfana iki? Rata nyibwirira, mupfana iki? Dupfana iki? Avindi imwe na mama. Rimwe na mama wawe. Yitwa nde? Yitwa nde uwo muntu, amazina ye? Yitwa Tereza. Yitwa Tereza. Irindi mbwira, irindi kurimo kuntinza ariko se. Mutuyimana Tereza. Mutuyimana Tereza usanzwe acuruza abana wamwibiye. Yego. Ufata mission. Hano se wahamenye ute kugira ngo utegure kuza gutwara uwa hano? Barahandangiye ngo nze kuhaba. Ninde wahakurangiye? Umudamu wa Nyagatare. Witwa nde? Ntabwo muzi. Nyagatare mwahuriye hese? Wanyu se ko ari Kinteko? Nyagatare mwahuriye? Nakoraga Nyagatare. Uwo mugore wa Nyagatare arakubwira ati: "Genda Kabarora, ahantu aha n'aha urasangayo umwana." Yego. Hafi ngo yarandangiye akazi ko mu rugo. Hanyuma hakurangira ko mu rugo, uhageze ubona deal yawe yo kwitwarira umwana. Kuki se watekereje guhita utwara umwana ukihagera, niba utanahamaze iminsi 2? Ni iki? Impanuka. Kandi bari gusezeranyije kuguha angahe iyo umugezi humure kwa Tereza? 10. Bari kuguha 10,000, umwana ukamugurisha 10,000. Igiseke urakizi? Ni 10,000 by'amanyarwanda cyangwa ni amadolari? Eh? By'amanyarwanda. Eh. Niyo usanzwe ukorera n'ubundi, n'abandi bose utwaye niyo baguha se? N'abandi utwaye baguha 10,000? Harya bambwiye ngo ufite imyaka ingahe? 16. Nta ndangamuntu ufite? Eh. Yewe. Harya wari wambwiye ngo uriya yari uwa kangahe? Kare wageze kubimbwiraho, nari narabyibagiwe. Wari umbwiye ngo ni uwa kangahe wari utwaye? Ngo byari uwa mbere. Oya, ntabwo ari uwa mbere, kandi usanzwe ubajyana bakaguha 10,000. 10 se bari guha utajyanye abana? Mbwira. Uwo yari uwa kangahe? Turashaka gusigara twikurikiranira abagurisha abana, kuko wowe uri umwana ntabyo uzi, barakubeshye, barimo bagushuka. Ni ubwa kangahe wari umushyiriye? Ubwa gatatu. Wari umushyira umwana wa gatatu. Babiri ba mbere wabakuye ahagana he? Ahubwo mu Bukoma. Hano mu mudugudu wa Bukomane barabuze se, cyangwa bo barababonye? Barababonye. Wamaze kubagurisha nanone? Umwe waba wibuka nk'umwe iwabo? Wapi, keretse uwa hano. Abari ntabwo uzi iwabo aho ariho, ingo ntabwo uzizi, wagiye ufata abana gusa. Babakuzaniraga mu nzira cyangwa nabwo wajyaga mu rugo? Niko wajyaga kubakura mu rugo cyangwa babakuzaniraga mu nzira? Wapi, najyaga nk'uko naje hano. Ukagenda uri umukozi, hanyuma ugafata hano ukajya kugurisha. Sawa. Uwo muntu abagurisha he? Yarambwiye gusa ngo muzanire umwana, ntabwo nzi aho abagurisha. Ariko yari yakwemereye ko abagurisha? Musanzwe mukorana? Oya. Ni nk'ubwa kangahe wari umushyiriye? Ubwa mbere. Mwamenyanye mute kugira ngo agutumeho ko umushyira umwana wo kugura no kugurisha? Twahuruye mu nzira kuko nakundaga kujya iwe. Mupfana iki se uwo muntu? Arabeshya. Mupfana iki? Ratanyibwirira, mupfana iki? Dupfana iki? Agenda imwe na mama. Rimwe na mama wawe. Yitwa nde? Yitwa nde uwo muntu, amazina ye? Yitwa Tereza. Yitwa Tereza. Irindi? Mbwira irindi, kurimo kuntinza ariko se. Mutuyimana Tereza. Mutuyimana Tereza usanzwe acuruza abana wamwibiye. Yego. Ufata mission. Hano se wahamenye ute kugira ngo utegure kuza gutwara uwa hano? Barahandangiye ngo nze kuhaba. Ninde wahakurangiye? Umudamu wa Nyagatare. Witwa nde? Ntabwo muzi. Nyagatare mwahuriye hese? Wanyu se ko ari Kinteko? Nyagatare mwahuriye? Nakoraga Nyagatare. Uwo mugore wa Nyagatare arakubwira ati: "Genda Kabarora, ahantu aha n'aha urasangayo umwana." Yego. Hafi ngo yarandangiye akazi ko mu rugo. Hanyuma hakurangira ko mu rugo, uhageze ubona deal yawe yo kwitwarira umwana. Kuki se watekereje guhita utwara umwana ukihagera, niba utanahamaze iminsi 2? Ni iki? Impanuka. Kandi bari gusezeranyije kuguha angahe iyo umugezi humure kwa Tereza? 10. Bari kuguha 10,000, umwana ukamugurisha 10,000. Igiseke urakizi? Ni 10,000 by'amanyarwanda cyangwa ni amadolari? Niyo usanzwe ukorera n'ubundi, n'abandi bose utwaye niyo baguha se? N'abandi utwaye baguha 10,000? Harya bambwiye ngo ufite imyaka ingahe? 16. Nta ndangamuntu ufite? Yewe. Harya wari wambwiye ngo uriya yari uwa kangahe? Kare wageze kubimbwiraho, nari narabyibagiwe. Wari umbwiye ngo ni uwa kangahe wari utwaye? Ngo byari uwa mbere. Oya, ntabwo ari uwa mbere, kandi usanzwe ubajyana bakaguha 10,000. 10 se bari guha utajyanye abana? Mbwira. Uwo yari uwa kangahe? Turashaka gusigara twikurikiranira abagurisha abana, kuko wowe uri umwana ntabyo uzi, barakubeshye, barimo bagushuka. Ni ubwa kangahe wari umushyiriye? Aho bwa gatatu. Wari umushyira umwana wa gatatu. Babiri ba mbere wabakuye ahagana he? Ahubwo mu Bukoma. Hano mu mudugudu wa Bukomane barabuze se, cyangwa bo barababonye? Barababonye. Wamaze kubagurisha nanone? Umwe waba wibuka nk'umwe iwabo? Wapi, keretse uwa hano. Abari ntabwo uzi iwabo aho ariho, ingo ntabwo uzizi, wagiye ufata abana gusa. Babakuzaniraga mu nzira cyangwa nabwo wajyaga mu rugo? Niko wajyaga kubakura mu rugo cyangwa babakuzaniraga mu nzira? Wapi, najyaga nk'uko naje hano. Ukagenda uri umukozi, hanyuma ugafata hano ukajya kugurisha. Sawa.